reka tubasuhuze kandi n'ubundi cyari kuri episode zivuga ku murage wa Nyirimiravumba, episode zivuga ku murage wa Nyirimiravumba, tugenda tuvuvuduraho gatoya kuko umurage ni munini. Urwo rugendo basokuruza bakoze rwo kubasha kumenya ibyigisho byose, kubasha kumenya amazina y'ibiti, kubasha kumenya ibintu bitandukanye, ni birebire rero tuzabikoraho igihe turuhuke, tuzongere tubikoreho. Abakunzi mwese rero mukunda ibikorwa bya Development Network, abakunzi mukunda buri kimwe mu byo dukora, ni ibintu by'ingenzi kandi tukagenda dufatanya. Ahangaha rero reka tugerageze kuvuga kuri bimwe, kongere tuvuge ko ari bimwe mu bijyana n'uyu murage wa Nyirimiravumba. Ejo mwarabyumvise, twavuze ku byerekeranye n'intego zihariye, ariko reka uyu munsi tugerageze kubabwira uko tubona ikibazo gihari, problem statement. Iyi episode igamije gusobanurira abarebye cyangwa bakurikirana ibi biganiro ibibazo bihari ku bimera by'ubuvuzi gakondo, ibimera bya gakondo n'ubumenyi ndetse gakondo mu Rwanda. Twavuga ko ikiganiro kigamije kwerekana abareba ibibazo bihari ku bumenyi gakondo, ibimera by'ubukoreshwa mu buvuzi, ndetse n'uburyo bishobora kwangirika cyangwa gukoreshwa nabi igihe byaba bititaweho. Ubwo tunasobanura n'uburyo bwiza bwo kubikoresha. Reka rero tubabwire yuko bakunzi bacu turi buganire nyine kuri ibi bibazo bihari. Ni ingenzi kubimenya kugira ngo twubake umurage urambye kandi twitezemo ko turamaze tugaruye uwo murage tukawubungabunga byaba ari byiza. Abantu benshi ntibamenya ibimera by'aho batuye. Hari abaturage baba bashaka kumenya ibimera, kuva barabibaza, kumva barashaka kubikoresha, ariko abumva babihinga ugasanga ni bakeya. Hari n'urubyiruko usanga rubaza amazina y'ibimera. Mbese abantu benshi ntibamenya amazina n'akamaro k'ibimera by'iwabo. Ubumenyi buke butuma batabikoresha neza mu mirire, mu buvuzi, cyangwa mu buzima bwa buri munsi. Umva namwe ibimera bitandukanye, imisagara, umubirizi, umuravumba, umusange, umwiha, intare y'irungu, hariho n'ibitakiboneka cyane, intomvu, idoma, ishikashike, umwisheke. Mbese mu gusobanukirwa ibimera ni intambwe yo kubungabunga umurage wacu no kubyaza umusaruro ubumenyi gakondo. Ubumenyi gakondo rero, cyangwa se ubumenyi bwa basokuruza, hariho na benshi batakimenya icyo bwari bumaze, ariko aho abantu batuye icyo kintu cyo kuba bitazwi n'icyo kwitabwaho ni ikibazo, kimwe mu bibazo bikomeye. Twavuze ko turi kwerekana problem statement cyangwa se ku kibazo kimeze, ariko no kurenza urugero mu gusarura ibimera, kwa kundi abantu babisarura rwose bakabyiraniza bakabimaraho kandi badatera ibindi, ni ikibazo. Aho rero twese ushobora kubibona mu misozi, abantu basarura ibiti, abandi babicukura bihashira. Gusarura ibimera birenze urugero birimo gutuma ibimera bimwe bigenda bicika bikagabanuka. Niho twakwifuza rero ko abantu bakwiye kongera imirima ishobora kubonekamo ibimera, amabepiniyeri, ariko no guhinga cyangwa kubitera bike hirya no hino mu mirima. Bishobora gutuma rero abantu batabyitaho, bishobora gutuma habaho kubura ibimera by'ingenzi mu buvuzi gakondo. Ni ngombwa kubyitaho no gukurikiza ubutumwa bwo
gukoresha kimwe uhita utera ibindi bitatu kugira ngo ibimera bikomeze kubaho. Mu bindi bibazo bibangamiranye n'uburyo bw'ubuvuzi gakondo harimo abantu bavura badafite ubumenyi buhagije. Abitwa abavuzi gakondo b'uburyo bwinshi bikora nk'amaburakindi, baba bashinga amavuriro baba n'abavura mu buryo bwise, ariko ugasanga baravura badafite ubumenyi. Ibi rero biviramo kubeshya abaturage ku mikoreshereze y'ibimera, binaviramo ko hari n'ababizinukwa bakabyanga. Hari abavura gakondo badafite ubumenyi buhagije kandi bakayobya abaturage. Ibi bishobora gutera ibibazo mu buzima bw'abantu no kugabanya icyizere ku buvuzi gakondo. Ni ngombwa kwimakaza ubunyamwuga n'amahame y'ingenzi y'ubuvuzi gakondo. Hari amahame agiye azwi, guhora abantu bamamaza ubuvuzi kuri radiyo ubwabwo bavuga ko bavura indwara zose, abandi bavuga ko bumva atari ibintu byiza, abandi banakoresha amwe mu magambo yihariye, bavuga ibitsina mu mazina. Hari ibintu byinshi ubona bigomba kugenda bihinduka. Ikindi kibazo rero cyagaragajwe cyatumye gahunda nyine muravumba tubona yaba nziza, ni indwara zidakira zigenda ziyongera bikarenza uko hambere byari bimeze. Ni ukuvuga ko imirire n'iminywere no kwivura no kwita ku mikoreshereze y'ibimera bibaye abantu bongeye bakabisubiraho bakabyitaho ariko mu buryo bwiza, byaba byiza. Indwara zidakira nka diyabete, umuvuduko ukabije w'amaraso wo hejuru, indwara zo mu nzira z'ubuhumekero zidakira cyangwa se maladie pulmonaire chronique, za kanseri, ubumenyi bwiza bw'ibimera, umubirizi, umuravumba, za kapusine, rozere cyangwa se hibiscus, intagarasoryo rwose cyane n'umubirizi. Ibi umuntu wabyita akabikoresha bibasha kurwanya izi ndwara, ariko ubwo bumenyi buragenda bucika kubera kutamenyekana kw'ibimera by'iwacu kandi n'ubushake buke abantu bafite kuko bagira icyo bumenyaho. Ubumenyi gakondo burasimbuzwa n'amakuru atizewe. Abantu usanga bari gukurikirana imbuga nkoranyambaga huzuyeho ibintu by'ubumenyi butizewe. Rwose ndabakebuye kubera ko nta imbuga nkoranyambaga ibintu zivugirwaho hose abantu bazivuga ntabwo bariho bavuga ibimera bitandukanye, ntabwo ari n'inzobere, uretse no kuba inzobere ntibanashaka no guhugurwa. Ubumenyi gakondo bwo basimbuzwa n'amakuru atizewe cyangwa atariyo. Ibi bituma abaturage bakoresha ibimera nabi kandi cyangwa bagahabwa amakuru adafite ishingiro. Ni ikintu gikomeye cyane, nicyo gituma dutekereza ko turamutse dushyizeho umurage nyimiravumba, atekereza ko muri iyi filozofi yabo turatekereza ko dushobora gukora nka open discussion, ibya biganiro abantu bahuriramo bakungurana ibitekerezo ku mikoreshereze y'ibimera. Hakabaho n'igihe dushobora no gutegura n'amahugurwa, ariko ashobora kuba rusange tuzaganira uburyo byagenda bikorwamo, kuko ubumenyi gakondo buragenda busimbuzwa n'amakuru atariyo kandi ugasanga ni ikibazo. Gusigasira no gusangira ubumenyi gakondo bufatika ni ingenzi kugira ngo umurage wacu ukomeze kubaho. Rero twavuga ko ibibazo bihari ku bimera by'ubuvuzi gakondo n'ubumenyi gakondo, kubimenya ni intambwe ya mbere yo kubikemura no kubungabunga umurage wacu. Bavandimwe rero mukunda Ibiboneye TV, mukunda za Development Network, ariko muri no kugenda mumenya, muri kumva neza uyu murage w'imyiravumba n'icyo umaze. Umurage w'imyiravumba iyi ni porogaramu yihariye kandi izanakorwaho n'ibintu byinshi, yewe hashobora no kuzakorwa n'amakinamico mato cyangwa se za amafilime mato y'amaseri asobanura ibikorwa byacu. Hazakorwa byinshi, ubwo ni mu gisubizo. Hazakorwa byinshi kugira ngo abantu bakomeze kugenda barwanya izi ndwara, barwanya ubujiji, barwanya kwibagirwa iby'iwacu,
mukore subscribe rero, mukore share, mukore comment, dukomeze tugende dufatanya kandi twungurana ibitekerezo. Murakoze cyane.